Niki se kandi? Niki se kandi? Ntabwo nabivamo. Ariko se wamaze ukamwishyura. Baya ariko so ubundi ufite ikihe kibazo ko bari kugenda wigira wifatafata. Simbifatiye ubu gusa yavuga ngo ntabwo ngo sinzi ngo ntabwo mba muri kumwe. Simbifatiyemo hano. Mwa muri gukora iki hano? Wowe na shebuja mwe muri gukora iki? Murabanza musobanurire mbere byose. Ubundi se ni ikihe kibazo gihari? Ibihe se kandi? Wowe na karagakoze. Umva kanzi. We Tina! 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 Oui! Vishwaho hano wantuza we. Mabuja muramamagaye. Mabuja muramamagaye. Muramamagaye. Hano washinze we. Haba murivugishwa ngo mabuja mabuja mabuja. Oya hano. Ntuse murabora utangiye kunyita nyabingi. Njye ni nyabingi ndi shitani ndi umuzimu. Ndi umuzimu ntasarabuzwa n'ikikunuka. Nta kuntu utanduka ntuka. Kubundwa musige mufite we. Njyewe nabifatiye none uwo amategeko yita ngo ndi shitani. Uziko nasa ni mufite ahubwo ari mwebwe. Mwaranibonye rega nta nisoni. Njyewe gute mu mpakanira ngo njye simbafashe. Arewe. Ariko bashije kumirwa. Kanike. Ubwo rero muraje murashinyanze mwese muranitse amenyo aha ngaha hose muyanyanyagije hano muri dushe na hano mu muhanda hose. Wowe iki? Noneho mushatse kumbwira ibyo narose ntabwo ari byo. Ibyo narose. Ese ubu uracyavuga ko warose? Ngiyo narose ibyo narose biba ari impamo. Ibyo buriya muranyivugishwa ubwo niho mwari muri uri kunyumva. Umunsi ntaho byo byose ubwo mwari muri kubibwirana. Mwasetse mwakwemwabutse nani soni. Niki se kandi? Niki se kandi? Ntabwo nabivamo. Ariko se wamaze ukamwishyura. Baya ariko so ubundi ufite ikihe kibazo ko bari kugenda wigira wifatafata. None habaye iki? Habaye iki? Ntacyo uzi? Ikiheze? Ntacyo uzi wowe. Gusa gute uyobera kubyo mwari murimo? Ikiheze kandi? Ibiheze? Wari uri hariya mwari muri gukora n'iki wowe? Heheze kandi? Wari uri gukora iki? Njye se nagize nte? Tugende wowe muraza mumbwe ibyo mwari murimo. Uri uragenda wifatafata umva. Ndashaka kubabaza mwebwe hano mwari muri gukora n'iki? Ibiki se kandi? Wowe mwari muri gukora n'iki hano muri dushe? Ndashaka kumenya mwari muri mu biki mo hano wowe. Wari uri gukora n'iki mo hano? Ndese? Wowe ariko hano murigira nkaho utabizi. Ibihese kandi? Wowe na karagakoze. Umva kanzi. We Tina! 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 Oui! Vishwaho hano wantuza we. Mabuja muramamagaye. Mabuja muramamagaye. Muramamagaye. Hano washinze we. Haba murivugishwa ngo mabuja mabuja mabuja. Oya hano. Mva mbanze mbabaze. Ni wowe ndimo ni mwege ndi kubaza. Mwari muri gukora iki mo hano? Simbifatiye ubu gusa yavuga ngo ntabwo ngo sinzi ngo ntabwo mba muri kumwe. Simbifatiyemo hano. Mwa muri gukora iki hano? Wowe na shebuja mwe muri gukora iki? Murabanza musobanurire mbere byose. Tina ni wowe ndimo ndabaza ubundi. Ni wowe ndi kubaza kuko ntiwe ntegereje igisubizo cyawe. Ni wowe. Ariko se mabuja ni nta kintu ngenzi twakoze. Habaye iki se ubundi aho muri dushe uri kumbwira ngo mveyo hano mveyo hano? Ubundi se ni ikihe kibazo gihari? Ariko se none umwaka byaba. Habaye iki se kandi? Ni abazimu, ni dayimoni, n'ibinyuze. Ngo yadufashe. Twebwe ama hano muri dushe. Njye njyana na Mona. Ubu se uradusanganye. Unkokanye unzana hano. Ndi kumwe nawe. None ahubwo wowe wari urima? Kanakumira none abagabo babona. Wewe wagiyemo hano ra? Kuva bwa gitondo sindinjiramo. Nose ngewe nagiyemo ngaradufashe usinze amagambo menshi dayimoni ziguteye ni Nyabingi. Ndumiwe ahubwo nziduhe neza. Ntuse murabona utangiye kunyita Nyabingi. Njye ni Nyabingi ndi shitani ndi umuzimu. Ndi umuzimu ntasirabuzwa n'ikikunuka. Nta kuntu utanduka ntuka. Kubundwa musige mufite we. Njyewe nabifatiye none uwo amategeko yita ngo ndi shitani. Uzuko nasa mufite ahubwo ari mwebwe. Mwaranibonye rega nta nisoni. Njyewe gute mu mpakanira ngo njye simbafashe. Njyewe iyo ndose mba ndose. Njyewe ibintu ndose kandi njye nkabya n'inzozi. Njye ndose murimo hano muri dushe, wowe n'umukozi wawe mutangiye kubyihakana. Nta soni mufite rega nta n'isoni. Njyewe iyo ndose mba ndose kandi ibyo narose buriya nibyo, njyewe nkabya inzozi kuko ibintu narose ndabizi neza ko ari byo. Njyewe nabarose none nta n'isoni. Ni Nyabingi twebwe twigeze umwe ari ukwe n'undi ari ukwe none ngo uryamye urarota turimo turadufasha. Ariko rero menya ari babazimu biwabo bamurotesha. Ubwo se warota ibintu bikaba bizima. Ubundi se ni gute bitakurotesha ubona turi muri dushe? Arewe. Ariko bashije kumirwa. Ubwo rero muraje murashinyanze mwese muranitse amenyo aha ngaha hose muyanyanyagije hano muri dushe na hano mu muhanda hose. Wowe iki? None mushatse kumbwira ibyo narose ntago ari byo. Ibyo narose. Ese ubu n'ubu uracyavuga ko warose? Ngiyo narose ibyo narose biba ari impamo. Ibyo buriya muranyivugishwa ubwo niho mwari muri uri kunyumva. Umunsi ntaho byo byose ubwo mwari muri kubibwira. Kamwasetse mwakwemwabutse nani soni. Nose ari gihamya ubonye. Igihamya ubonye ubunini yiye cyo ko ngo tubonye muri dushe. Umvanye mu rugo hariyo nkurubana. Unza wamfashe gutya. Uriya nawe mumuhamagaye yibire mu bye. Twagiyemo gute? Gihamya mbonye nuko nabirose. Dushe se yabikweretse byibura urabibonye amafoto yometse kuri dushe. None ibyo narose muri kumva atari byo mbese. Mungiza umuti wa mabuja ngaho rotareka njya kugira koze ibyo mbona ari ndi bago baba. Nuko none erega noneho wanasaze. Bya bintu ajya kugira wampabyaga noneho ahubwo maze kubona ngiye kukugarukira. Menya wasaze. None umuntu ari hariya n'undi rero urarose jugujugujugu no gukurubana imyenda ujya gukubita abantu ibyo byose reka nigendere. Murabeshyera ubuseye nturabuguna umunshinyitse waburetse. Icyo ubwo natangiye kubirota umva nzabafata umva ibyo mwigize ninjye nama kuko nzabafata ubwo natangiye kubirota nzabafata.